Uriyumva kuko nyuma y'uko ikipe yawe itsinze ikipe ya Kigali? Turishimye cyane, turishimye cyane. Umutima biragaragara, tumeze neza cyane, turishimye cyane. Ijambo rimwe ku mukinnyi wa Tara. Ouattara ni 100%. N'ibizungu. Babonye umutwe watsinze, babonye umutwe watsinze Ouattara. Ouattara babonye umutwe watsinze, babonye umutwe watsinze Ouattara. Ouattara babonye umutwe watsinze. Félicitations, umeze ute? Meze neza cyane, turishimye cyane. Urabona ko ikipe iri gukina neza kugeza muri mwaka 11. Abasimbura baraza bagakora akazi. Abataka bacu abari Sira, abari Ouattara, bose barakora ibintu. Turishimye, turanezerewe. Igitego cya Ouattara wacu y'u Rwanda, ibitego by'akazabitsira kandi byinshi cyane. Ijambo rimwe kuri Mamadou Sy ndetse na Ouattara. Mamadou Sy wakora umukino utari icyizere, yinga amahirwe yo gukina, ariko aho agiye mu kibuga ahise abigaragaza, agaha amanota atatu kandi akoresha ku gikombe. Ouattara nawe ni rutahizamu mwiza. Ouattara. Hariya agiye kujya atsinda bine i Huye. Mubwirire wasi warona intsinzi yayimuhaye, ahubwo azayitegera ayijyane mu gishanga Nyabyondo. Ijambo rimwe kuri Mamadou Sy ndetse na Ouattara. Uriya mutoza nawe, umutoza nawe areka kwicaza abataka wasi. Mamadou Sy yatakane na Ouattara, batakane bose. Ubutumwa ndabuha bitanu, byari bine, byari bine. Ubwo rero kabaye, intare yashonje, intare yashonje. Umutoza ntabwo mumwemera. Abakinnyi ariko bo murabemera? Mbagira ikintu mubwira. Yes. Ubundi mbere na mbere urangiye. Ndakuzi cyane. Njye nitwa Nyabugo. Ndakuzi cyane. Reka nkutegurire akantu kamwe. Se nkakuye muri studio, ndakadownloadinze, sinzi nanjye, ariko buriya icyo umwana yarose uko byagenda kose ntabwo ari ikiwabo bateka, kereka iyo ari se wa kirose. Buriya umwana yakina n'amabere ya nyina, ariko ntiyakina n'amagogo ya se. Iriya ntsinzi ntabwo ari iy'umutoza. Buriya Iriya ntsinzi ni iy'abakinnyi. Uriya mutoza wacu ngo wasubiramo ngo umwana yakina, umwana yakina. Wasiri, Wasiri, ubutumwa bukomeye, umubwire ngo uriya mukuru Nyabugogo yavuze agende abe baragira abangeni ni hahandi. Intsinzi gute? Ubuhanga bw'ubw'abakinnyi n'ubw'umutoza. Uzabona umutoza hari ikosa akoze. Abakinnyi abakinnyi bitoje izina ry'Imana. Abakinnyi batoje iki? Mamadou Sy ahamagaye Claude, baragana, avuga ati ndashaka igitego. Ariko yasimbuje, mubona intsinzi. Mamadou Sy. Barishimye cyane, barishimye cyane. Bakatuzanira umutoza ushoboye, ushobora gukorera amafaranga bikagaragara, intsinzi tukayibona. Mamadou yaramushubije, Watara yaramushubije, abonye igitego cya Mbappe. Umwana wa Mamadou, umutima wanjye. Mamadou, umutima. Ndashakirayo. Tatu. Twebwe nyuma y'imikino ibiri uhuye na Mamadou Sy wamubwira iki? Nyuma y'imikino ibiri. Mfite inka Nyagatare nyuma. Mfite inka Nyagatare. Nyuma y'imikino ibiri. Nyuma y'imikino ibiri. Mamadou Sy na Watara. Bari abakinnyi ba Watara. Mamadou yari nazanye impano ku bareyo, ariko nyina yayisubijeyo. Iyi yari impano y'abareyo kugira ngo mbashimire ko babashe kumutima. Mamadou Sy na Watara, Imana ibahe umugisha. Mamadou Sy na Watara, Imana ibahe umugisha. Ijambo rimwe kuri Watara. Watara buriya namubonye n'umwataka. Uyu mutoza nubwo atamugira icyizere, uyu munsi yakwiyeretse. Yabiyeretse Watara. Yakwiyeretse. Buriya Wamedi yiyeretse. Buriya bakwiyeretse. Wamedi. Noneho uwo bita Watara abakinnyi burayi. Ariko ngo Mamadou Sy inka wayimuhaye? Njye nayimuhaye. Wayimuhaye azaze gukura ubwatsi. Turabyumva n'ishyorongi bimenye. Ndamwangira ibintu. Turabakunda abantu bahura. Buriya ikipe umuyobozi wacu yaguze neza. Umuntu yatuzaniye Watara Omedi, akatuzanira Mamadou Sy. Yarakoze, Imana imuhe umugisha. Buriya baratwiyeretse uyu munsi, baragahoraho. Noneho twebwe turashaka Rayon Sports imikino ibiri, umukino umwe tuba twanyuzeho kare kare cyane. Twebwe Twe turi intare bro, twe turi intare bro. Twe turi intare wa mutoza we ntawe. Intare yaje gombaniya goli ijya mu Ubonye hano umwuka uvuye mu mabya. Umwuka uvuye he? Mu mabya. Uwukesha nde? Ni Mamadou Sy. Kiriya ni igitego cy'igikombe. Ku munota wa nyuma ntabwo ubibonye. Yego. Ntiyari inyongera. Yego. Ariko umutoza we ntawe. Umukinnyi Watara mubonye gute? Umukinnyi Watara. Umwaka ubabareyo arawuhambye muri. Umwaka ubabareyo yawuhambye. Umwaka ubabareyo yawuhambye Watara. Tugiye gutangira tubashitagure. Tugiye tubashitagure. Ubwire ba bandi baba mu bishanga nk'ibikeri cyangwa nk'imibu. Ntabwo ari atatu. Niyo ntabwo muzihurira. Umwaka wanyu Watara ntabwo awuhambye. Umutoza ntabwo mumwemera. Umutima w'abakinnyi niwo ukoze hano wowe. Reka nkwebere se. Yibwirira. Si umutima w'abakinnyi. Ntabwo abakinnyi bacu ari uko badashoboye. Ariko umutoza nicicuma asimbuza nabi, nicicuma mutoza ni uwa feza. Uriya ni umurenge w'umuswa. Agakuramo Watara. Mamadou aruta Mamadou ni umwana ku mubiri, mu bitekerezo bitaforoka. Murakoze cyane. Umupapa umeze ute? Umeze neza? Ikipe yawe amanota, ijambo kuri Mamadou Sy ndetse na Watara. Mamadou Sy na Watara, ikintu nababwira, Imana yo mu ijuru ijya ibaha imbaraga uko bwije n'uko bukeye. Ariko nta mutoza dufite, ikipe irahari ariko nta mutoza dufite. Murakoze. Dukorera ubuvugizi, ikipe turayifite ariko nta mutoza dufite. Ni ukuri murakoze. Urakoze cyane.